ibi ni kimwe n'ibindi Singwaye ikaze ukundwa kurikira ibiganiro bya Vanessa Inspire. Ibintu byakomeje kugorana, turacyategereje dusabe ntago ameze neza ewana. Aracyari kugura imiti hano, bamukubise imishandiko y'imiti iyo ngo bari kuyibona, ariko noneho ijisho ryabaye ijisho ryabaye ijisho yaka ibintu ukoze rwose wumve ngo uzabyicuza ubuzima bwawe bwose. Iyi nkuru nikoze mbabaye, wowe uragiye wetiyote ugiye mu nzu twakubwiye ngo duherekeze kwa muganga, tujyane kwa muganga, ubonye umuntu bamaze kumumena umutwe, wanze kugenda usigaye mu nzu y'umuntu, uragiye ufasha abantu, ukoreye video mu nzu y'umuntu adahari, utigeze umenya ngo ameze ate, utanamuhamagaye mwa bose ngo twagiye dukora ibintu kinyamwuga. Urana agahinda uyu nguyu afite, wowe arako kumwongereraho akandi gahinda, ukajya mu nzu y'umuntu twakubwiye ngo duherekeze, ntuduherekeje, turagiye ufasha abantu mu nzu y'umuntu, uteye kamera, ukoze ikiganiro kuko twagiye dushyira mu turezi wigaye. Ako se nk'abantu bari kwandika ngo ibi nta gitunguranye kirimo, aba bantu koko umuntu arababaye, murabura kuvuga pole, muri kuvuga ngo nta gitunguranye kirimo, ngo nicyo yari akwiye uwo mugore. Uyu muntu nawe afite umutima w'ubunyamaswa. Uyu muntu wanditse SMS afite umutima w'ubunyamaswa pe. Uranyumvira kayiki? Abanyarwanda namuwe ngo dusabe ngo hamagaye kangahe wakumvise inama za Vanessa, kuko urabona uko iyo mbwa yakugiza. Uyu we cyakora iyi message ndumva narabivuze, ariko nyine nta kundi, gusa mwumve ngo ndababaye bimwe biteye ubwoba, nta kundi nyine. Murebye ukuntu ngubu ijisho rimeze mwakumirwa, shaya kazakwica pe. Urwo rukundo umukunda ruzasiga blessing ari imfubyi. Icyo kintu uvuze, uyu muntu ikintu avuze nicyo rwose, Alphonsine ikintu uvuze nicyo. Ariko namwe mwibaza, umuntu gufata ivida akarikubita umuntu ari kumwe n'umwana, wititira mani kamera, mafatisha amaboko abiri, intoki zawe ko ziri gutitira, ntukupe. Niko kuri gutitira bimeze bite? Ni murumuna wawe ariko wihangana. Twese urabona twazindukanye umunsi wose, twiriwe nta kwicaye nyine turaho, nta kundi. Dusabe yakamurebe kuko afite ikibazo mu mutwe, ko byamunaniye guhinduka muhire pe. Dusabura be wumva. Ndababaye, arekane n'iyo mbwa, nizere ko ribu yamaze kujyana yaka nyine yatorotse, ariko nta hantu wahungira ubutabera. Yaka yatorotse ariko nta hantu wahungira ubutabera, byo abyumve, n'ahari ndabizi izi video bazazireba. Ubwo ngubwo n'abari kumukoresha bamenye yuko akenewe. Yesu we dusabe, urakagoryi pe, niwumva wihambira ku murwayi wo mu mutwe, yakana kagome cyane ku buryo ubasha kumva uzapfa. Twarakubwiye wanga kumva n'ubundi, ariko ubundi kariya kabwa wakaretse. Izo message zose ni dusabe ziri kureba. Vanessa ntihagiraho kubeshya ngo usibe kino kiganiro, karya kabwa bagafunze. Je nta kiganiro ntabwo nagisiba. Mbere yo gukora iki kiganiro nabanje gukora ubutabazi bwose bushoboka, kuko ntabwo nagiye ngo ngere ku muntu ngo nsanga ameze kuriya ngo njye gukora ikiganiro. Ubwo yakamaze kubona ko turi gukora ibyo byose, ko batangiye no kumushaka, niko kunyerera aracika, ariko arabeshya nyine.
rero biriya bintu ntabwo mbishyigikiye. Akaba ari inshuti yanjye mu buzima nakwemeraga, ariko ntabwo ibintu wakoze nabishyigikiye, kuko twari kuba uyu munsi turi kubara indi nkuru tuvuga ko umuntu yapfuye, turimo dusigara turi gushaka aho gushyira blessing. Ntabwo byari kuba byarangiye. Wari kumurera? Nari kumurera njye, nari kumurerana n'uwanjye pe. Blessing se kananira kariya. Reka ngende. Dusabe barakubwiye wanga kumva, ni icya Dusabe bategereje kuri ya kape, yamwihambiriyeho arakabya. Utaha azakuramo, abuze ko n'abaganga bamubonye bakavuga bati yakubise mu rwico. Hariya hantu yakubise. Ubundi yagerageje gukubita mu rwico, ariko ni kwa kundi umunsi utaragera. Ni iki washakaga? Ntabwo abantu barakubwiye inama zakoze, Imana yakoze kuhaba, ariko Imana yakoze kuhaba. Unati kwa jina la Yesu. Imana reka guseka, ibi bintu birababaje, sibyo? Tureke guseka. Ngewe narebye amarira ashaka kuza. Oya, uwabereka ijisho rya Dusabe nibwo mbona neza ko ndabahengetse yo muze. Nibwo bose bamubwira ati mpore. Uziko abantu batari no kumubwira ngo impore. Dusa n'icyo uri gutekereza? Icyo uri gutekereza kuri yako. Cyakora abantu ndashyiraho nimero ya Dusabe mu mufashe pe, mube hafi. N'icyo uri gutekereza ntabwo uri muri kamera. Uburyo ukijisho ryabaye ntabwo ari ibintu byo gukamera. N'icyo uri gutekereza? Nyine mbwira iki, n'icyo uri gutekereza wabwira abakunzi bawe? Nta na kimwe. Nta na kimwe? Nta butabera ukeneye? Dusabe nta na kimwe uri gutekereza? Amatwi ngari mu rupfu ntiyumva. Ni hatari kweri kweri. Iyi miti ni ukugerageza ukareba ukuntu wayinywa neza, kandi iryo jisho bikomeza kurikuba kuko rirakubyarira ibindi bindi. Yakame n'ijisho ngo akakica burundu ngo akakagore kihambire. Imana ikubabarire. Imana imubarire cyane. Imana ikubabarire wowe wanditse iyi message. Ese wa mugore we waretse akaburundu ntazakwica? Ibi byo twari dutegereje, ubundi ukwiye ibi rwose pe. Nganyumvira. Hamwe ariko abanyarwanda. Izi message zanyu ndakubwiza ukuri, uzirimo ziraza zimaze kuba gisha. Noneho ukuntu bari kwandika biteye ubwoba. Kandi iyi miti ugomba kuyinywa wagerageje kurya. Ibiriho 3 ku munsi ni 3, ibiriho 2 ni 2. Nutabifata ewana, se ntabwo hari ahantu tudashatse kuvuga izina bakubwiye yuko uzasubirayo. Nta kintu bakubwiye? Hariya wivurisha nyine. Bazaguhamagara. Ngushaka gufungisha yakanguriye ikigori. Noneho mwe mushaka ko yica umuntu. Uwo se ni uyu muntu nawe sha. Niba mufunga ni uraba wifungishije ntago ari njye uraba umufungishije. Oya, Dusaba akeneye ubutabera, akeneye no kwishinganisha. Dusaba arishinganisha se ubu yakazo barongera kugaruka muri rabo. Ariko yaka ntago umuzi, nawe yihambira ko ajye mu nzu akinge, nabwire n'abakozi be bakinge. Araba yinjira se ngo bigende bite? Ariko wabona wa mugani we agarutse akamubwira ati rwose mugore mwiza mbabarira, urumva kasanga agarutse mu nzu. Oya Vane, ubu kigiye gukurikiraho se kuriya.
kwitwaza ngo mumpe ibintu byanjye byose biraho. ibintu se ariko murasetse. Imyenda, inkweto. Maze ubundi muri iriya nzu ubundi ikintu yakafitemo nka mukuru wa Dusabe wo kubizi ni iki? Ibintu byose yakarabiremereza wowe Nyine uramuzi. ikintu afitemo ni iki kidakubajije tuganire. Umugore we niwe ubizi, niwe uzi imitungo yabo. Imitungo bari bafite ni iyihe? Ko nta n'imitungo bafite ngo barapfa imitungo. Ariko naho muranakomeye. Hari imitungo mwari mufitanye? Gusa siwemba Niyo se mitungo. Eh? Niyo mitungo. Amafaranga nta mafaranga bari bafitanye. Ari cano murabizi, iyi cano ya Dusabe ifungurwa, abantu bayifunguye amafaranga yatanzwe yose yishyuwe na Dusabe. Yakagitangira gukorera kuri iriya cano yarakoraga agahembwa buri munsi akishyura. Bigeze mu cyunamo, murabizi ko bari baratandukanye, nibwo yagarutse muri urwo rugo, kandi ku izo video zose byakorwaga Dusabe yabaga yabishoyeho amafaranga. N'ubu ndakeka no kuri video kuri nuza ya mbere amafaranga babahaye baramuhayeho amafaranga. Nose ubwo urumva telefone yari afite bari bafatanyije, Dusabe yamusubije amafaranga yayo. Ubwo ikintu ari bugende yitwa, ejo numvise avuga ngo cano ngo hazagwa umuntu. Uriya muntu afite umugambi ukomeye ahubwo. Ako yari amaze iminsi ari guteguza ibi bintu, nuko ari Imana yakinze akamwe. Ko yari ari kuvuga ngo abantu ngo bashaka Dusabe ngo nibagende bamutware. Cyakora iyi si yatari. Uriya nzovu nubwo yibereyeho kuriya nzovu nta muntu ajya yanduranya nawe, ntajya arwana, ntajya agira ati. Nzovu nuko yibereye. Nzovu ni umusitari uri aho wo gusetsa, akabaho yumva ashaka nyine yishakira abantu bo kumuba hafi wo kuri za systeme, ariko ntabwo Nzovu ajya akora ibintu. Naho undi ufashe vide uragira ikubise mu ntuza y'umuntu. Aho uzi ko abantu batagira n'ubwo ugafata ivide umuntu ahagurutse ukamukurikira ukarimwasa mu ntuza. Urumva icyo kintu ushaka gusa ihangane. Genda ukumva nta n'amagambo mfite yo kuvuga kayiki. Ni message nari ndi gusoma ariko numva nta magambo mfite. Iyo video ifite iminota ingana? 12. Gusa icyo nabwira abantu, harimo abashyigikiye ibyo yakayakoze ariko ntabwo ari byo, kuko erega nubwo umuntu atumva ariko ni uwacu, kandi baravuga ngo amatwi ari mu rupfu ntiyumva. Njye naragerageje mbaba hafi, ndamuhanura ngira ne, muntera amabuye mugira mute, ariko nyine ntabwo bivuze yuko kuba umuntu ikibazo cyamubayeho twajyaho ngo tumwubikeho isi tumushyireho message zimusesereza. Ahubwo twamufasha kwivuza tukareba ko yakira. Ibi ngibi ni isomo mu buzima. Dusiba ibi bintu ntabwo bikubereye isomo. Dusabe niwe ndi kuvugira, niwe ndi kuvugana nawe. Ibi bintu ntibikubereye isomo. Nakeka isomo yaribonye. Uracyari muto, aho wajya hose washaka n'uturimo tw'amaboko ugakora, ariko utagiye gukomeza kuba ingoma z'abaporoso. Sigara nibyo pe. Njye ndumva ari ngaha nasoreza iki kiganiro. Iminota 15 yabonetse. Kayigi hari icyo wavuga? Njye ntacyo nakongeraho. Nabwiye Dusabe ko ari wo kwifatira umwanzuro. Mbese Dusabe musigaye mutinya kumugira inama kuko inama y'ise abanze yivuza akire
aramara gukira nawe yamenye icyo gukora cyo kora niba ese wajya kumugira inama byibura ukimara kubona ubuzima yakabayemo wigeze umugira inama? oya rega nta muntu utifuzaga ko dusabe yubaka ariko niba byanze ntabyihorere nta mpamvu yo kugira ngo abane n'urugo. maze umuntu agukubise rimwe kabiri gatatu murabizi ajya kuva hari ukuntu byari bimeze, twaratabaye tugira gute dukinga akaboko. None reba ubusi yo hataba bari abakozi, mwibaze ko ahantu hari abakozi babiri amukubise abakozi babiri bareba yari kuhasiga ubuzima ahubwo. uwozi yamukubita ivide nta muntu uhari, ni ukuri ari guhita agwa hasi. uriya mwana w'umuhungu yakoze. cyakora n'ahari nibakwereka ibi biganiro ukabireba njye ntabwo nyashyigikira amafuti, njyewe ntabwo nyashyigikira amafuti. urabizi wari umuntu wanjye nagukundaga, wajyaga ahantu wagira ikibazo ukampamagara tukareba uko tubigenza, ariko ibintu wakoze rwose nakuvuyeho. ntabwo nshyigikiye uyu uko naramubwiye, ariko ibintu wakoze rwose wapi rwose. ibi bintu urumva byari bimaze iminsi biri gututumba, ngo izo za anniversaire ntiwazigaragayemo ntiyazigaragayemo, ahubwo yararebye areba kuri anniversaire aravuga ati nindamuka mwe inzoga nka Rwanda biraba ibindi bindi. ubwo urumva ntabwo ari gukora biriya bintu hari abantu bangana kuriya. yakantu ushobora kumenya ikintu atekereza. n'abandi bantu mu buzima mwizirika ku bagabo cyangwa ku bagore babakubita umunsi ku wundi bameze kuriya. ibi bintu rwose mubibonemo isomo. gusa njyewe ndashima Imana ko tutari kuvuga indi nkuru, waka kanya twari kuba turi kuvuga indi nkuru y'urupfu cyangwa se turi no kukiriyo. dushima Imana kuba itabyemeye. uriya mwana wawe aracyari muto, ibi bintu bakubisa bireba ntibizamuva mu mutwe. niba mudahaye, niba mutatinya ubuzima bwanyu ntimutinya n'abana babuze. oya wimbwira ngo ngiye ndumva ntangiye no kubabara no kuvuga nabi. noza ubu message ziri hano uri kuzireba, noza ubu nakubwiye rimwe kabiri gatatu, wenda reka da nakugiraga inama nk'umuntu, sibyo? ibi bintu rimwe na rimwe twebwe hari n'igihe tubishyiramo ikivandimwe cyinshi bikarenga akazi, tukabishyiramo ikivandimwe tukareka kwitwa ba bosi cyangwa abandi tukabyira ikivandimwe. gusa nubona ukiza uzajye mu rusengero ushima Imana. ahubwo ako kantu ushima Imana uzinukwe mu buzima. ukuri urarokotse uzi ko wari kuba uhumye ijisho, cyangwa se niba wenda ntabwo mbizi, reka nayo kuvuga nabi. abantu mwakomeje kutuba hafi no gukurikira ibiganiro byacu, nimero ya Dusabe ndaza kuyishyiramo hariya. ufite icyo amufasha, yaba ibitekerezo yaba iki, gusa mumugire inama nyine. ndumva aricyo nasoza mvuga. murakoze.